Intare, umwami w'ishyamba, yarwaje umwana, ibura ibitotsi, ikajya irara yomongana mu ishyamba ryose, iboroga bicika, iririra icyana cyayo. Ibaza imiti, biba iby'ubusa, umurwayi akomeza kuremba kuko indwara yari yarayoberanye. Intare igeze aho igira inama yo gukoranya ingabo zayo ngo izibaze umuti wayikiriza umwana. Buri bwoko bwose bw'inyamaswa bwohereza umuhanga bwizimo kubuhagararira. Inama y'abahanga ikabamo ingwe, ingeragere, umuhari, inzovu, imparage, amasatura n'izindi. Indwara iranga irayoberana, imiti igeragejwe ikabisubiza irudubi. Abahanga bamaze gushoberwa, Nyiramuhari yari ifitanye amasinde n'ikinyogote, ishaka kukiroha. Nibwo ibwiye intare iti: "Nyagasani, naje aha mvuye mu rugendo rwa kure kandi nahabarije imiti myinshi, none nagira ngo mbabwire umuti wakiza umwana." Intare yikubita urwara iti: "Maze ugatinda bigeze aha ngaha?" Nyiramuhari iti: "Nimurase ikinyogote, umwana anywa amaraso yacyo ashyushye ahage, dusigarane umurimo wo kumwondora." Ikinyogote kibyumvise gihinda umushyitsi, kiraza n'imbere y'intare gikoma yombi, amavi kiyarimiza mu butaka, kiti: "Nyagasani, sinakwemera ko umwana wawe apfa kandi nshobora kumuvura. Ubuzima bwanjye ntiburuta ubwe. Cyakora narenzweho nanjye, uwo muti naje nkuzi, ariko Nyiramuhari yawibagiweho ikintu cya ngombwa. N'aho twawukuye ndahababwira. Tujya kuza mu nama twagiye kuri ba bandi bagendera ku tuguru tubiri, baratubwira bati nimwe mwembi umuti uzaturukaho. Bazashake ubwonko bwa Nyiramuhari, babuminjiremo amaraso y'ikinyogote, umwana abirye azakira." Izindi nyamaswa ziteze amatwi ziti: "Nimugire bwangu umwana ataducika." Nuko Nyiramuhari bayica agahanga, baragasatura, bakuramo ubwonko, ikinyogote bakivoma amaraso mu mutsi w'ukuguru, bayaminjira mu bwonko bwa Nyiramuhari, babisuka icyana cy'intare. Inama irangira ityo. Ikinyogote kigenda gicumbagira n'ubundi, ariko cyari kibisanganywe kuko cyari kimaze iminsi bagitereye umujugujugu mu myumbati. Hashize iminsi 2 ruranga rutwara cya cyana cy'intare. Kera amapfa yarateye, izuba riracana, ibyatsi n'ibiti biruma biragwengera, ibitungwa bubura icyo birya, ibintu biradogera, abantu bakajya guhaha aho imvura yagwaga. Hakabaho ihene ikitwa Ruhaya, ibwira izindi hene zose iti: "Nimuze tujye guhahira muri ririya shyamba rigwamo imvura, turishe ubwatsi, amapfa nashira tuzagaruka." Ihene zose ziti: "Nuko ejo tuzagenda." Ruhaya iti: "Nyabuna murakomeza umugambi, ejo muzizindure." Buracya ihene zose zirakorana, ziragenda, ishyamba zirarimena. Bigejeje ni munsi imvura iragwa. Ihene zijya gushaka aho zugama, zibona isenga arirwo rutare impyisi yabagamo, ariko ihene ntizibimenye. Ruhaya zijya imbere, impyisi zibonye iti: "Murakaza neza mboga zizanye." Ihene zose zirugama ariko zifite ubwoba. Impyisi ibonye Ruhaya yuza irayibaza iti: "Ese urarya uduki?" Ruhaya iti: "Ndarya utunkucenge." Impyisi iti: "Mpa nanjye numve." Ruhaya iti: "Henga ngutumirize bakuzanire." Nuko Ruhaya ireba amashashi y'ihene iti: "Bana banjye, mwumve icyo ngiye kubatuma. Ndashaka ko mujya guca umuti wa mperezayo." Ziragenda zirahera. Haca umwanya munini, Ruhaya ibwira impyisi iti: "Urabizi, natumye abana b'ibizeze. Henga nohereze izindi zijye kukuzanira utunkucenge." Ikurebera ihene z'amariza irazibwira iti: "Nimugende mujye kunzanira umuti wa mperezayo." Ziragenda nazo ziherayo. Impyisi irategereza ihebye, ibwira Ruhaya iti: "Ohereza izindi, za zindi zatinze." Ruhaya yari izi ko impyisi ishaka kurya abana bayo na za nyina, niko kuyibwira iti: "Henga nohereze izari zisigaye, ndore ubanza izagiye mbere imvura yazishe." Ibwira ihene z'amajigija iti: Nimuze mbatume." Ihene ziza zose, irazibwira iti: "Nimugende namwe muncire umuti wa mperezayo." Ziragenda zigumayo. Ruhaya imara umwanya iti: "Ewe, ngiye kurora aho imvura igeze, maze nzihamagare zize zatinze." Impyisi iti: "Genda uzihamagare, ariko nuzibura ndakurya nta kabuza." Ruhaya iragenda, yihamagaza ubusa, ibura ikiyitaba. Yigira hirya irahamagara, irakomeza iragenda, aho bigeze irashibura iriruka. Impyisi biyanga mu nda, ihubuka mu isenga, ibona Ruhaya irashubera hakurya. Impyisi ishyira nzira, amaguru yabangira ingata, reka si ukwiruka, iraca ibiti n'amabuye. Ruhaya iza gukebuka inyuma, uko yakabikenze ibona Warupyisi irabutabuta mu nyuma zayo, ikuramo nayo. Impyisi irayibwira iti: "Ntusiga uranjwa." Biriruka bimara imisozi, iti: "Genda shahu umenze, ubwo ntuzongera kumpenda ubundi. Habe ku manywa nkurye, habe mu gitondo nkurye, turi kumwe na burya bwa ryari." Ruhaya nayo iti: "Tyaza amenyo ngo uzarye Ruhaya." Impyisi irataha, igenda ifite umujinya, irakariye Ruhaya. Uko yibutse ibya Ruhaya igakubita agatoki ku kandi, itinda mu isenga ryayo. Igeze aho iti: "Ngiye kureba Ruhaya." Iza mu gitondo cya kare, igera ku ngo z'abantu igihe agasusuruko kamaze gukwira, maze isanga Ruhaya iziritse ku misoto y'ikigega. Iravuga iti: "Sijya wagushyikira, mbega noneho Ruhaya ko nkwifatiye, urankizwa n'iki? Urambeshya iki kandi urabigenza ute?" Ruhaya iti: "Uramaze, undya uko ushaka, nta mbabazi ngusaba." Impyisi iti: "Ongera umpende ubwenge nka mbere shahu we." Ruhaya iti: "Noneho wanyishyikiriye, sinjya kureba ngo mbeshye, uranyica nta kabuza, ibyo ndabiruzi. Ariko rero wanyica wagira, ureke tubanze twivuge, niko abashaka kwicana bose babigenza." Impyisi iti: "Ibyo nabyo, ngaho ivuge, nurangiza nkwice." Ruhaya iti: "Nimara kwivuga wowe ntiwivuga se?" Impyisi iti: "Wakwivuga ugiye gupfa, nkaswe jyewe ugiye kukwica?" Maze Ruhaya irivuga pu me me. Impyisi iti: "Reka nanjye nivuge rero uhuhu." Abahinzi barumva, baza biruka, basanga itararangiza no kwivuga, bayita hagati, bayivuza amahiri n'imihoro, impyisi ipfa ityo. Sijye wahera, hahera umugani. Umunsi umwe Bihehe yagiye i Nyanza, isanga basinziriye, iterura ingoma iyigeranye ku manga, ingoma iragwa irivugiza, Bihehe irahunga, ihura n'intama. Bihehe iti: "Wa mugabo we, urava he?" Intama iti: "Ndava i Nyanza." Hari amateka ki? Hari iteka rica urugomo. Yibeshya, reka dusimbuke iriba riri hariya, nitumara gusimbuka ndakubwira andi mateka y'i Nyanza. Impyisi iti: "Ni koko." Intama iranyaruka irasimbuka, Bihehe isimbutse yikubita mu iriba. Intama irigendera, isiga Bihehe muri iryo riba yivurugutamo. Intama igeze kure gato ihura n'agakima. Agakima kati: "Ni iki ko wiruka?" Intama iti: "Ni Bihehe." Agakima kageze ku iriba kabonamo Bihehe, kati: "Urakora iki aho ngaho?" Bihehe iti: "Naguye muri iri riba, ariko uwankuramo namugororera." Agakima kayihereza umurizo, karayikurura ivamo. Bihehe imaze kuvamo yanga kurekura umurizo. Agakima kati: "Ndekura se." Bihehe iti: "Nkurekure ungiriye neza." Agakima kandi karahagoboka, katijugunya ku gakima hejuru, nikamanuka umire. Bihehe ikajugunya hejuru, igiye gusimbuka kugafata igwa muri rya riba, udukima turigendera. Bihehe iti: "Ayiwe, umushotsi wa mbere uza aha aravuza induru, maze abantu benshi baze banyice."